abagore tugira urukundo rwinshi kandi dutsimbarara ku kintu mpaka yego ni ukuvuga ko ntago mu basharene yakabaye yiyambura urugo sibyo nimba twarakurikiranye neza ubuzima bwa mu basharene ariko agiza atya ura ndi kumva navuga ibintu byinshi uvuga nta kibazo isanzure kabisa wahageze reka nkubwiza ukuri wenda ikintu ngihere mu mizi sibyo waba wigeze wumva amajwi y'umu diaspora bari inshuti barabashiri abashiri mu buhe buryo abafiance nyine nk'abantu bendaga kubana ari inshuti yandi ya ntago basharirene waretse nka yakumvisha nta kibazo no hamwe telefone ngiyewe na yabonye munzanire telefone bereka ayo majwi hanyuma mumbwira ahantu abantu bahera bavuga ko bavuga yuko umugabo ariwe muzima kuburyo umuntu ashobora kwihama amasherene akajyaho warananiranye wanze kubabarira umugabo yanze kubabarira umugabo gute ahubwo uriya mukobwa aragowe Ura mukobwa batereye ivararuhe araruhijwe. Araruhijwe? Mama. Se nawe widutera ubwoba. Muhereze telefone ye. Sozi, umugore arasarambira ataha urakora iki? Utekereza ngo umugabo azakurongora cyangwa urakora icyangaha? Mu gitondo ndanabimubwira. Niba ndabimubwira ntari ko se ashobora kuba twembi yaradufite. None jewe maze kuvaho akingeje nguri icyo sina icyo ni kibazo wamubaza je sina gisobanura rwose ariko jewe na mbresinze ndamubwira ntakwishimiye papa Charles ese umurokore yego numurokore uyu mubyeyi nimba ari umubyeyi nimba ari umukobwa ukuze mu bintu byose avuze ntagavuze ko bararanye Nimba yaremeye kwitwa papa Charirene kucya atinyuka akavuga ngo ntabwo umwana nemera ko ari uwanjye imbere ya kamera yatinyutse nagaye uyu munsi abizi neza ko Charirene azabibona binamuhusu ibintu byose umuntu akorera mu bwihisho bijya hagaragara twamwisikiraya kubera izi voice Wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye. Iyo ni Swatas. Ku masezerano ashobora kugera ku myaka itatu, amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi, ukagaruza ayo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60%. Tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine. Dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda uva statistique ugana hahuze gereza nkuru ya Kigali. Ku mbuga zacu at Swatas no kuri 0787024513. Tattoo. Swatas in your services. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho muherere mu mande zose zisinda basuhuje abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane nkuko nabo mutwereka urukundo umunsi ku wundi hano turi kumwe na Dede navuga ni mu rugo ragara umushyitsi niyo mpamvu muvuze tuguhaye ikaze mubyeyi merci beaucoup meze gute meze neza ndabona uri kwisetsa sha ndishimye urishimye n'icyo kintu gitumye wishima sha nire nabyutse numva ndi muzima nta na stress mfite nyinshi ubundi waguze ifite aje nyine zisa aje byukumva ngo bimeze neza ibibazo bya Kigali byakazi Kigali iba yagusajije ariko ubu ngo umeze neza imana ishimwe disi iyo umuntu ameze neza nayo ndishimwe Raseka kabisa umuntu nezerewe nk'umuntu we bantu ufite ngo gafaranga ajya numva abantu benshi ngo bisetse iyo bafite amafaranga sure ngo yego nagera ko numva ariko simbizi ngewe yari amafaranga nge ubwo naba mfite ahagije kuko mbona nseka ibihe byose umuntu watekereza ko nseka kubera ko mfite amafaranga ndamukomeje ngiye mpora nisekera yaba hari yaba adahari mva niyo ndwara yanjye kwisekera yo jya wisekera rata nta myaka ijana reka akwira nahari nyamambo ntituzayegeza sawa rero
Reka nkubwire ngiye mba nshaka none umuntu nshaka kuzasaza nyine nka wa mukecuru ibintu nifuza bizaba nyine umuntu wese arabyifuza se ko ntawifuza nyine ko ibyago byaza cyangwa se akifuza urupfu ariko nyine ubuzima turimo ntawamenye ntawamenye uyu munsi nyine babimeze neza ejo kumva umuntu aratashye ariko navuga ngo nyine no kwihangana niko ubuzima bumera hanyuma dede nihuse cyangwa se ntagiye kure ngiye ndakurasa kunega ku bigano byanjye ejo hari comment wasurinyeho urambwira uti ngiyewe rwose sando ndumva nifuza kugira icyo navuga kuri ibi bintu ati ari abantu bari kwihama amasharene ati ndetse ndumva nange hari umusanzu wanjye nk'umubyeyi cyangwa se nka muntu nange ubatse urugo nange ibi bintu nabivugaho urabizi rero iwacu twebwe haba hari ikazi kubera ikiri ya comment yakubabaje shareka nkubwire ngiyewe mbabazwa cyane n'umuntu ushobora gutanga comment ku kintu atabajije cyangwa atakizi neza kuko ngiye buriya biriya bintu bya mama Charlene na papa Charlene bimaze maze iminsi mbyumva ariko mu byukuri ni ikintu cyumvikana ni ikintu gisobanutse rero kuvuga ko mama Charlene yananiranye kumuzana ho comment nyine nka ziriya zo kumuca intege man ngiye mba numva ubutwari yagize mba mugumva mba mwumva nyine ndamwumva sinahuye n'ikibazo nk'iki ariko ndu mu mama ndu mubyeyi ngenda mwumva cyane yego nkuri pe niyo mpamvu byambabaje yego hanyuma hari ikintu uvuze uti uruhande rumwe kumuvuga ko kugira icyo ariko nanone iyo waje ku mihanda nyine uba waje sibyo se rimwe na rimwe arike njye mbona comment abanyamakuru rwose uyu muntu mwamwibasiye ntago ari twe twamwibasiye yizanye ku mihanda sibyo ntago ndavuga urugero uno mukobwa mwiza witwa Germaine wicaye aha ngo baze bamuvuge Germaine ntavugwa kuko ntazwi hanubwo yaje kuri social media ngo byibuze bamufate ijambo rero rimwe na rimwe niwizana kuri iyi mihanda uzanategerejwe ko wamugana abarundi ategerezwa ko ugomba kuvuga sibyo se yego nibyo yego ariko nanone twebwe tuba twaje kuri iyo mihanda sibyo nkuko nawe bakuvuga ya ndabyumva ariko nanone ntago bivuze ngo nimba tuje imbere yabo tukavuga cyangwa tukavuga ibyacu wabigira intwaro yo kugira ngo wongere ukomeretse umuntu sibyo umuntu aba yaje akaruhuka akavuga akaruhuka yego yazanye ibibazo bye kuri social media kugira ngo ahari Sandrine ufite ikibazo cyangwa Dede ufite ikibazo acyumve avuga ati kumbe hari habandi bantu bababaye nkanje ariko nubivuga utyo umuntu uri buze gutera comment uko abyifuza wa mugani wabo ntago uri buze kumutera amabuye kuko ngewe uko numva comment nge hari genzi ba comment bajya banambira kwanditse comment ya comment mbona ko ishobora kugira ingaruka mbi cyane ku muntu cyangwa se irimo ibitutsi bya bindi bikabije ariko umuntu naza akavuga ati rega runaka ndabibona gutya ni wo ufite amakosa ntago nzasibiye comment kuko impamvu nuko uwo muntu uri kuvugwaho n'umuntu uri muri navuga mwisi y'ibyamamare reka nkoresha iryo jambo ko yaje kuri iyi mihanda wabaye cyamamare ntago rero natera amabuye uwo muntu umuteye comment we ukabyumva mu myumvire ye ariko nanone ntibikuraho ko twamusubiza ashobora kuba yateye iyo comment wari kabyumva sibyo nkuko umuntu afite uburenganzira bwo kuvuga ikintu cyose uko acyumva ariko nanone niyo mpamvu ngiye navuze nti mama Charlene ntari buze ngasubiza aba bantu araza n'ahora tuvuge ko wenda kukanya tari bubi niyo comment ngayisubiza ariko ngiye nayimusubiriza kuko ndamwumva nishyira mu ruhande rwe nkavuge se reka nkubaze Sandrine wenda twinjiye mu kibazo cye neza ntago ntekereza ukuntu umuntu yaba ari umubyeyi sibyo yego abana n'umugabo buri abagore dukunda abagabo bacu cyane kurenza ngire ngo nuko bo badukunda abagore tugira urukundo rwinshi kandi dutsimbarara ku kintu mpaka yego ni ukuvuga ko ntago mu Charlene yakabaye yiyambura urugo sibyo nimba twarakurikiranye neza ubuzima bwa mama Charlene ntiyabushyize hanze bwose ngabuvuge sibyo ariko hari bice yavuze yaravuze ngo hari igihe yageze akajya sohorwa mu nzu n'abana yego
kandi afite inzu imwanditseho harimo n'abapangayi imiryango ikodeshwa n'inzu nini sibyo yego ntago ntekereza ko yaba arinjije ku buryo yahaguruka mu rugo rwuzuye gutyo ngaruhaguruke maruvemo agenda agiye gukodesha bigere naho bamwirukana mu nzu adafite ikibazo gikomeye buriya iyaza kuba ngiye ukuntu mbyumva abaye ari umugore w'ikirara mama Shaine yaba ari umugore w'ikirara aba yarahagurutse agasiga abana akagenda ariko nimba ari umubyeyi wahagurutse mu rugo agahagurukana n'abana batanu akajya kuba mu kazu gato y'icyumba na sarabyiganiramo nabo asohotse mu nzu nini harimo ikibazo kinakomeye icyo kibazo rero njye nkeka ko ntago nzi umuntu wateye iriya comment ariko mu byukuri abaye ari umugore yaba yigiza nkana erega njyewe navuga ngo umunyamakuru mba netri umugore yakubera mubi n'umugabo yakubera mubi birashoboka sibyo se niko mbitekereza njyewe rero niyo njyewe rimwe na rimwe ntajya njajinga abantu ngo mvuge ngo wowe uri ishyano runaka ari cyangwa se ni ishyano kuko buretse gato ninjya kuvuga ngo papa Charlene ni wowe mubi ndabamise wa muntu umucira urubanza ninjya kuvuga ngo mama Charlene ni wowe mubi ndamucira urubanza sibyo ahubwo abantu bavuga reality y'ibyo babona uza amahirwe dufite ari mama Charlene ari kuri no mihanda nkuko wabivuze sibyo yaraje rwose ayiriho na papa Charlene ayiriho kandi buri muntu wese avuga ku ruhande rwe tukajajinga sibyo ayiri ariko we ntaga yiriho cyane ariko ayizaho none se ubu yagiye gutera kwambika imeta umuntu atagiye kuri social media ayiriho Akari akantu kana nakuriye none nabonye comment wanditse rirajoro utumye ibitekerezo uti ese niba umuntu agiye kwambika imeta ni ngombwa ashyire kuri social media papa Charlene si uzwi cyane nkuko mama Charlene azwi yego sibyo ariko agiza atya ura ndi kumva navuga ibintu byinshi uvuga nta kibazo isanzure kabisa wahageze reka nkubwize ukuri wende ikintu ngihere mu mizi sibyo hari abagabo benshi yumva umugore baramutse batandukanye umugore agafata umwanzuro wenyine muri byinshi banyuranamo mu bibazo byinshi banyuranamo agafata umwanzuro agahaguruka mu rugo n'uno mugabo akavuga ati reka nze nkora akantu kamurye urumva kanze nkora aka kantu kamurye si yavuze ngo ni umuntu ngo ukunzwe abantu bareba bakurikira kanze noneho nkakore njye nkeka ko ariko yabikoze muri macyane nko guhima umugore ni nko gushaka kongera kumujomba ikindi kintu njye ariko nabikoze byaba ari cyo impamvu wanenze ko yambikiye imeta umuntu se cyane kuri sura munenga iki uzi impamvu munenga rega usibye ko papa Charlene yaje kuri social media aje gusobanura ibye na mama Charlene ntabwo ari umuntu uzwi cyane ku buryo yari bufata itangazamakuru akarishyira hariya ngo muze murebe uko nandika imeta wari warifashe buriya none nshobora kumenya makuru nanjye nkayitanze utamamagaye n'urugero reka nkubwire ntabwo ibyo ndi bubyemere gutyo kuko ntago ngiyewe naba ntagutumiye ahantu mu kintu nateguye ngo wawuze ucane kamera usetinge mikrofone ufata amajwi n'amashusho ubipostinge ku kinyamakuru cyawe ngiyewe ntabizi ntago bishoboka ibyo ari byo byose ni uba yahamagati muze mpatwike harashye ati reka nze noneho mutwike kahabe harahiye tu none nose ni turimo kuvuga nyine harahiye ariko ntago twabimushimira ngiye n'ukuri ku Imana ntago rigeze mbishima ntago nabishimye ikibabaje nuko yabishyize ku itangazamakuru se cyangwa se nuko yambitse umuntu imita ubwo akaba hari uwo yakomerekeje yego uriya mugabo reka nkubwire ngiye hari ikintu mbona ntago twemerewe aka kanya kujajinga ngo tuvuge ngo papa Charlene niwe munyamakosa mama Charlene niwe munyamakosa nibiki ariko mu byukuri
uriya mugore ntago yahagurutse mu rugo kubusa. Rega man dukunda abagabo bacu. Turabakunda dukunda ingo zacu. Ntago uhaguruka mu rugo rwawe gutyo gusa ngo ugene nta kibaye. Rero papa Jane hari yigeze kuvuga ngo yamusabye imbabazi. Ngo yagiye ngo kumusaba imbabazi ngo birangiye. Ngo arangije ngo yanga kumubabarira. Ntago nemera yuko yaba yaragiye kumusaba imbabazi ngo barangizanye ikibazo cyose bafite. Yego. Ntago ariko mbibona. Kuko mama Sherene ntago yigeze ava mu rugo ngo ajye gushaka. Ngo tubyituburara. Oya. Yavuye mu rugo ajya kuba nabyituburushyi. Ajya gushaka inzu y'uburushyi. Ayibanamo n'abana. Imyaka bavuga bamaze batabana. Ayimaza abana n'abana. Nta mugabo yigeze ashaka. None umugabo we kugira ngo twemeze ko ari umunyakuri kugira ngo twemeze ko nyina ari umwere ahise ajya kwambika impeta. Nimba mwarumvishe neza ikiganiro mama Sherene yakoze. Yavuze ko nta n'ikintu amufasha. Yego. None se kubishyira hariya ni ukutwereka ko ibintu byose biri inyuma yabikemuye. Umugore yamunaniye agiye guhita ashaka. Kugira ngo umugabo tuvuge ko ari umwere mu by'ukuri tuvuge ko ari nyine yarenganye. Umugore yamwanze, umugore yamutaye. Aba ariko tubyemera. None si Sandrine Karame, waba wigeze wumva amajwi y'umudiaspora? Bari inshuti, bari abasheri. Bari abasheri. Abasheri mu buhe buryo? Abafiance nyine nk'abantu bendaga kubana. Ari inshuti yandi ya papa Sharirene. Ntago nayumvishe. Ntago wigeze wumva amajwi y'umudiaspora avuga ko yari fiance wa papa Sharirene, ko bakundanaga nawe. Ntago wigeze. Hanyuma bikaza kugenda biteze ubundi. Uriya mugabo yari afite sheri yego w'umudiaspora, sibyo? Nawe ntibabanye nk'ibyo yari yaramwijeje, ahubwo agiye kutwereka ko yatereye ivi undi muntu. Ese ubundi reka tubyoroshye. Waretse nkayakumvisha. Nta kibazo no kuzanira telefone. Ngewe nayabonye munzanire telefone. Mbereka ayo majwi hanyuma mumbwira ahantu abantu bahera bavuga ko bavuga yuko umugabo ariwe muzima. Kuburyo umuntu ashobora kwiha mama Sherene akajyaho warananiranye wanze kubabarira umugabo. Yanze kubabarira umugabo gute? Hanyuma se akaba uwo mu diaspora nawe bakundanaga akundana n'uwo mukobwa? Ntago ndi kubisobanukirwa neza. Ni kuri YouTube channel. Reka banzanire telefone urahita wumva neza ukuri kw'ibintu ahantu kuba kugeze. Ko byaba bibi. Noneho mumbwire uburyo mama Sherene we kugeza n'ubu atarashaka. Akiraho arwana no kurera abana. N'uburyo kurera abana bivuna. Warangiza ukambwira ngo umuntu ngo araho ngaho gusa ngo ni umugabo ngo ibiki ngo yagiye ngo gutera amavi. Ahubwo uriya mukobwa aragowe. Uriya mukobwa batereye ivi araruhijwe. Mama. Se nawe widutera ubwoba. Muhereze telefone ye. Araruhijwe kubera icyo uise uvuga ngo araruhijwe. Uretse mbanze nkwereke. Nawe rero waba utangiye guca intege uriya mwana w'umukobwa. Ariko rero ubundi kereka nimba byarabaye yasenze. Aba atarasenze yaba afite ikibazo. Kubera iki? Urumva se we kuba yaremeye iriya meta byaba ari ikibazo. None se Sandri buriya yiteguye. Yiteguye kuba umukase w'abana batanu. Arabyiteguye. None se mama Sherene yo ko ari mutoya. Azaba hadashaka. Azaba honagira nyine nawe ashake. Bari abana. Abana? Azaba ashakana, azaba ajyana ku mugabo. Erega umuntu wese ashobora no kudashaka kirerera n'abana. Byose se sibishoboka ntibibaho. Nicyo kitwereka rero ko mama Sherene ari imfura. Cyonyine buriya nicyo kibikwereka.
Kuko ntago ntekereza ko uriya mugabo yatekereje kabiri. Kaho ibintu rero bigiye guhindura isura noneho niba hajemo na diaspora. Ntago uriya mugabo yatekereje inshuro ebyiri. Kuko nimba teretu nimba atandukanye na mumasharene. Sibyo? Agahita agenda akajya gutereta uwo mu diaspora. Ikigaragara yamuterese man nge numvisha nashaje. Arashaje ijwi rye riratitira. Nubwo abasaza se ntibakundana. Barakundana. Urukundo n'urukundo baravuga. Ariko ibaze none umuntu ugera hahemukira umuma mukuzi. Ni umuma baramwumvije. Akamuhemukira ya bigaragara ko yashakaga amafaranga. Nta kibazo reka twumve ayo majwi. Kanze nyabumbe. Yashakaga amafaranga. None hako nawe ari gukubita hasi wa mubyeyi. Ni ukuri kw'Imana uriya mugabo rwose ngiyewe inama namugira kugeza ubu. Yaca bugufi. None se yishyize hehe. Kuko usibye no kuba yakwishimisha ku rwe ruhande. Yakomeretsa abana. Arimo arakomeretsa abana. Ukuri. Kandi icyo kintu ababyeyi babagabo bajya bakirengagiza. Ntari kwiri reka negereza aya majwi inyumve hashaka no kwari n'undi muntu wenda wacikanwe utarayumva nanjye amajwi nayo nayo nakumva muze muyumve rekaze nyumve rwose yewe nze nyabahe neza nabyumvisha ashaka ko byaguteye umujinya aya majwi ashaka ko yakanguye wa mujinya wawe nayo ukavuga utekereza uratekereza kubana n'umugabo mukaruhana mugashaka byose yarangiza akaguta wajya kubona ukabona arimo arambika impeta undi mukobwa nyine biba byanze tu hari giye kubana biba byanze buri wese agafata icyemezo none se wabuzwa n'iki kubabara ari wowe akigira aka ntihatari banza mparenze ntihatari kweri umva aya majwi yashyire kuri mikoro bayumve nta kibazo imana izakuze uwo mukwanye kandi uwo mpuje twaguma turi inshuti ariko ibyamaregi ntabwo byashoboka kuko njye ntawe ntiduhuje njye sinagiye no kumugira mu magambo menshi by'imana yanyeretse ariko ndi iwe nabonye inzozi umugore araza arambwira ataha urakora iki utekereza ngo uyu mugabo azakurongora cyangwa urakora iki ahangaha mu gitondo ndanabimubwira niba ndabimubwira ntariko se nabonye inzozi ntacyo yabivuzeho arambwira ati gire izo nzozi zawe birangirira aho ngaho ubundi inzozi ntabwo uzitaho ariko icyo sinkizi ashobora kuba twembi yari adufite none njyewe maze kuvaho akingegiye ngo uri icyo sina icyo ni ikibazo wamubaza njye sinagisobanura rwose ariko njyewe namubresinze ndamubwira ntakwishimiye Imana ishimwe kuguha uwo muhuranye uwo mbese n'umunyarwanda nkawe atari njyewe umunyamahanga so kandi kindi njyewe ubu ngubu sinjya mbuka n'ubu njyewe n'abantu bamvugaho jeni ntabwo nakwemera ndashaka kubanza nkafata igihe ntazongera nkakora mistake nk'iyo nakoze utazongera gukora mistake nk'iyo nakoze reka ndabyumvishe cyangwa se nizere ko wenda message nashaka kumvisha wayumvisha nayumvisha ngaho mbwira wumvishe ino record birakomeza ni record ndende wumvisha ino record papa Charles ese umurokore yego numurokore uyu mubyeyi nimba ari umubyeyi nimba ari umukobwa ukuze mu bintu byose avuze ntagavuze ko bararanye ntabyo numvishe Sandrine nongere mbisubize inyuma ntabwo byumve bararanye avuga ko bararanya karoti inzozi mu gitondo akazi mubwira kurarana nabyo rumvishe aravuze umva ikintu byumvishe aravuze ngo mu gitondo mubwira inzozi oya ninjoro
Ninjo narose turi kumwe turi kumwe Murabeje turi kumwe Ah ko kanu nako numvishe pe uze gufata ino record uyisubiremo neza ndaza kuyisubiramo hanyuma ugende wunyumvira iyo record umbwire yuko uyu mugabo twamwita inyangamugayo ngo njyewe ngo naranabimubwiye ngo mu gitondo ngo ndamubwira ngo narose inzozi ngo ntiyagira icyo abivugaho ngo arambwira ngo inzozi zawe ndazitinye wose umwe nyuma ya mama Sharene none haje n'undi wenda ari n'abandi iyi mihanda rero reka nkubwire ishobora kuzaduhemuza None ukabona se nke ntago mbyumva none akaba ari ihe nyungu yo kuba yabeshya si umuntu nanone urukundo cyangwa se yo kuba yamugira sa amafaranga se ubwo hari ikindi wumva umubyeyi warivugira ati jyewe ashaka umunyarwanda ubwo njyewe ndi umunyamahanga yego bakundanaga iki kindi ndamu blessing muri no nuzi hari naho agira akavuga ngo njye nazaniye ama gift abana n'umugabo ndayikina mu kanya nazaniye ama gift abana n'umugabo ngo umugabo aramubwira ngo mu masharene yanze izo gift z'abana none nawe umbwire umugabo mumaze hafi imyaka ingahe mutabana 10 na 10 nta kintu gufasha utamusaba minerivare ngayiguhe nta kintu na kimwe atari muri babantu wapanga ngo uvuge ngo uyu nguyu ndamusaba ubufasha bw'abana yarangiza akaguhamagara ari mu gitondo akavuga ngo inufate gift iyo gift ari wowe wayemera byasaba kubitekerezaho cyane nyine byaba imibare myinshi none ndavuga nkanjye aho kugira ngo rero uje muri buriya mu mashare ngenda mwumva buriya yaravuze ataho kugira ngo njyewe njye mu bintu byinshi njyewe ninjire mu bintu byinshi by'ibitekerezo binamvu ni bintwara umwanya ibyiza nuko izo gift atazibona kuko nubundi ntacyo yabafashaga none se ubundi zo gift yabwirwa n'iki kizijemo harakano bavuze ngo nitwamwita inyangamugayo none ubwo twamwita iki inde papa Charlene sha man ni nka babagabo nyine babandi dusanzwe tumenyere babandi badafata inshingano zo kurera abana biriya byose arimo gukora arashaka kwenjoyinga nk'umusore ntagashaka kwitwa umugabo None subureka nkubaze nimba yarabyaranye na mama Sharene abana batanu akaba ashatse uriya mukobwa ungana kuriya bazabyara cyangwa ntibazabyara urubyaro se ko rutangwa n'Imana bazabyara none se nibabyara nibabyara nyine bazaba barimo kugwira abana bazaba bagwira yego kandi adafite icyamariye kandi reka nkubwire reka wenda ntange ino message ku bantu banyumva umuntu wese ubyara umwana akamushyira ku isi ntamurere ntamuhuburere nk'ubwo umwana akwiriye imbere y'Imana ahorana urubanza ameze nk'umuntu wishe umuntu kuko nimba ushobora gufata umwana ukamushyira ku isi ntumukurikirane ngo umenye ngo wa muntu nazanye ku isi abayeho ate arimo arabaho ese ararya ese araryama ese arambara ese aranyagirwa ese arifubitse Nk'inshingano z'umubyeyi n'umurere imbere y'Imana ufite urubanza noneho gereka ha abana batanu nurangiza ujye kwishimana n'umwana ungana n'umwe muri bo umukobwa nawe agaseka agatega akaboko bakambikaho impeta ku mugabo utuzuza inshingano ze ese urukundo ni iki Love is a beautiful thing Okay murakoze Mana urukundo reka nkubwiye rero bajya bavuga ngo niko njya numva ngo umuntu tagira inama n'umukobwa uri mu rukundo wibaze rero uwo mugadi bakanavuga ngo umuntu muhana vayo ntago muhana ajyayo buriya biriya bintu uriya mukobwa nyine arimo kwenjoyinga azumva uburibwe bwabyo namara kubyara oya wiye mutega iminsi ntago muteze iminsi bishobora kuzaba byiza gute se ntitukitege nyine bibi kereka papa Sharene nahinduka uratuma mena umuceri rero mukanya ari kuvuga uti burya
hari n'abarokore b'indaye none uretse gato ndabivuga nubwo vitari ikiganiro ndakubwira se abarokore b'indaya buti urambwira uti papa Charlene ni kiraya nwe suzi ngo none uyu mudamu nawe Uranayiranze kubivuga ndakubwira ngo uyu mugabo ngo nyine ngo ameze nk'abandi bose tubona hano hanze ngera mbere y'umuco rwihangane nibera z'aruturu tugari inyuma kamera uko bikaba none se kubera iki ufata umuntu ukamwitikira ya kandi mutarara nuko twabonye andi majwi hanze y'umuntu wundi yabeshye n'ese ntahari niyo mpamvu mwisikiraya ni kiraya nyine None kuri gukubita hababaza. Ni kuri ku Imana reka ngubwenge ntago nyengirira impuwe abagabo badafata inshingano zo kurera abana babyaye. Ntaki ntakintu twavugana. Yaje yara. Hey, nago byashobora. Yaje yari yakarungu ngo titre turakabye. Cyane. Ntago ngiyewe namuhereza. None n'icyo umunenga muri make. Utubwira n'icyo mushima. Ntana. Nenge fwa utubwira n'icyo mushima. None ngo Papa Charlene ntago tuziranye ko nta n'ikintu kimwe nagushima. Kereka igihe azaza imbere ya kamera akatwereka ibimenyetso bifatika ko bari abana bafasha. Aho ho nzavuga nti mumbabarire babyeyi. Charlene siwe mukuru? Yego. Nyuma ye ntago haje abandi bana? Yego. Kuki atamwihakanye icyo gihe kivuka? Akemera kwitwa papa Charlene. Rimwe na rimwe tujye tuvuga ibintu tunabyumve neza. Gute umuntu umwana n'imfura avukiye mu rugo rwawe uravuze ngo si uwanjye sintekereza ko ari uwanjye umubyariye abandi wiswe papa we ubwo sibyo nibiki? Ni babagabo nyine. Babanda byaro umubwiye uti wantenda ati ntabwo ari ngiye utera inda ngenyine. Sibyo. Ntabwo ari ngiye utera inda ngenyine. Umuntu w'umugabo w'ubwanwa ariko tekereza gutinyuka akavuga ngo Charlene ngo ntabwo ari uwanjye ibyo bintu ububyumva yitwa papa Charlene hamwitirirwa ate se nimba yaremeye kumwitirirwa se nimba atari nuwe kuki abizana imbere umwana uwo mwana akazabibona ntaguzi abantu benshi bajya barera abana ntashake ku mwana amenya ko atari se ntubizi ndabizi Nimba yaremeye kwitwa papa Charlene kucya atinyuka akavuga ngo ntabwo umwana nemera ko ari uwanjye imbere ya kamera yatinyutse nagaye uyu munsi abizi neza ko Charlene azabibona ubwo so ni mubyeyi nyabake n'ubugome bubi kandi nongere mbisubiremo umuntu byara umwana ntamurere akamwihakanira muri inosi tuyaduhura nibibazo by'abana benshi bahangayika bagaca mu mibabaro myinshi kubera wowe wabazanye ku isi ntubarire ntibabone uburere bwawe uriya muntu wakoze biriya ntagasaza neza Hanyuma ni cyo kintu wabwira papa Charlene kuri uyu munsi bana numvishe kabisa wa muzi wa yihane yisubiremo buri harukuntu umuntu yicara wenyine akisubiramo kavuge se ibindimo gukora ninsaza bizankigikira sibyo ibindimo gukora ninsaza ningera hahandi nyine nkeneye abantu nkeneye abana nabyaye ibindimo gukora bizankigikira agenda yikingirane mu cyumba yisubiremo avuga se ndinde koko nkwiriye kwitwa umubyeyi nge nicyo namusaba nimba yabyumva akabiha gaciro azagende yisubiremo nirihe kosa mfite niki ntakoze nagombaga gukora ni ikihe kintu ntahaye abana nagombaga kubaha Ese ni kinananije kuri mama wabo. Kugira ngo maye n'uriya mukobwa bagiye kubana atazamubera nk'uko yabereye mama Charlene. Kuko bagiye bavuga abanyarwanda ngingeso ipfanyirayo yapfuye. Aramutse atisubiyemo ngo yihane. Arebaho intege nkezo zose ziri. N'uriya yashatse ntiyazishima.
yazamubera nkuko yabereye undi nabana yabyara nyuma nabo ntiyabarira kuko nabambere atabarera kandi arise akaye mu cyano wa diaspora this nganyumvira jararoro sha ariko nawe rero uri kukomeza wa mubye nase mu byukuri cyakuze naba niyo yishakira mu diaspora kanakira no ariko se kuki mwumva ka diaspora amakiriro y'umuntu ari hari nase umuntu uzana gift akazana niza abantu uratekereza ko ari umukene nurukundo this ere gushana kwiba ari ku mukunzi kamushimisha okay iyo rera hitamo bakagenda bakibana bakanakira basa kajyaza bakibana nukuri kwibana ni byo nuko tubivuga duseka ariko pe ubonye iyo atajya kurushya umwana w'umunyarwanda kazi ugikura wenda kungana n'abana be ngaramo mwaramugira umugore mugore se wa wapi mama sharere se we niki urari kurabona ubutwari bw'uriya mubyeyi umubyeyi umaze imyaka 10 n'ingaha adashaka mwababyeyi mwe mufata inshingano mwubahwe pe mwubahwe dede arabizi ko kurerwa n'umuntu utari mama yabimera we arabizi ubuzima bwarabuzi niyo mpamvu rimwe na rimwe yabonye kirya kiganiro ngo bikamubabaza ati nzi uburibwe bwo kutarerwa n'umubyeyi wawe uzi ngiye cyo nahise nibaza muri biriye nahise mvuge se nimba papa Sharene nashatse uwo mama Sharene azabaho arinda saza nta wundi mugabo ashatse ese nashaka abana bazarerwa nande stiri bazarerwa nande na se na wa mugore abana batangire kurerwa na mukase ninde mugabo se wakwemera gushakana n'abana batanu muri kumva igikomere abana bafite icyo gihe ngaho miyo shusho mbabarira umiyo shusho umbwire mama yashatse kwa runaka papa yashatse kwa runaka twebwe turi hano uwo mwana azakura ameza ashe nuko turi guseka no kuri kwimana uwo mwana azakura afite iyihe myumvire azakura nganono reba nka Sharirene n'imyaka afite kubona papa ari hariya ari kuvuga atya mama ari hariya ari kuvuga atya umbwize ukuri uburere turimo gutanga hagataho ese binanije icyo umuntu w'umugabo kumva ko yakoze ikosa agasubira inyuma gacimba agasaba imbabazi ariko zihe kandi ako waruzi ko hari umuntu azaka kubeshya ngo ndi kugusaba imbabazi ari ukugira ngo azibe icyuho cyangwa se azibanganye ibimenyetso azabona icyo yereka abantu none se nimba asaba imbabazi icyo bapfuye atagikijije wewe wamubabara ushingiye kuki ntabwo byoroshye cyawanenze papa Sharene hanyuma mama Sharene we amakosa ye harayumubonaho cyangwa se nicyo kintu wamunenga nimba gihara ariko hari n'igihe umuntu abadiho ariko atanengwa tu ntago nawe twavuga ko ari perfect ariko nanone turavuga ibyo batwereka yego mu byukuri ngenja jinze hagati yabo mama Sharene namugira inama yo gukomera ariko nanone nawe akavuga make kuko hari igihe Satani agufatira mu magambo asenge ibindi byose bibone nk'ibibambwa imbere ye buriya amarira y'umugore urirababaye kandi aririra ikintu cy'ukuri Imana yumva gukuba kabiri yego ugende wa mubyeyi we usenge uririra Imana uyibwire byose rega kuvuga se iyo yuvuze natwe tuboneraho tukaza tukavuga nunda akakubonaho ijambo na za comment zikomeretsa zikaza ariko iyo ucecetse hari post imwe nabonye umuntu aravuga ngo guceceka niyo ntwaro ya mbere umuntu arwanisha kugira ngo aneshe ariko bishobora bake rwose tubyemere kandi twese turi abantu igihubabaye shawuravuga hari umuntu ushobora kubabara agaceceka ariko nibake tu
hari nundi uba baragatomboka akavuga koko akaba yumva ari bugaruhutse sibyo rero no kuvuga ngo hari abantu bategurutse ari nawo umuntu ushobora kugenda ari ku ruhande akakwanga kuvuga kuvuga uzindimo agaceceka mukaje muhura kumva yafata nki sinzi yakutemeraho ngitaka hari na wa muntu rero ushobora kujyana nawe ikibazo agatomboka akavuga uwo ni ngewe ngiye niba rwango nikosa nkubwiza ukuri nakubwira nti hano hano wambabaje gurutse ariko nanone nkabitaho ngaho bikabirarangije ariko ari na wa muntu mubi ushobora kukwanga akagenda gaceceka ntavuge uwo muntu uzamutinya uzi cyo ndimo kuvuga se mama Charlene kuba avuga nyine rimwe na rimwe ashobora kuvuga akaba ari bwo yumva ruhutse muri we oya sibyo niyo mpamvu rogeze namujudging avuge rega hari ibintu buryo ababyeyi tudakwiriye kuvuga sibyo bi bundi bigeze guca umugani mu kinyarwanda bavuga ngo uwabonye ntavuga uvuga batarabona uwabonye ntavuga iyo bimaze rega iyo bimaze kuba byinshi reka ibindi mbere iyo bimaze kuba byinshi ubundi byiza uragenda ngengira ukuntu nteye iyo numva ibintu byambanye byinshi nyine numva ngiye kuvuga numva umuntu wese unje imbere nahita mubwira hari ahantu ugera ukajya wumva buri muntu wese wahita umubwira ushaka kubaza ngo wabaye icyo ugahita wumva byose wabisuka rero ngiyeyo bigezaho mpita njyana umwikingirana nkarira ntarira kandi ngendira mvuga rira turebe warago ndi buririra ndira mvuga nyine no kuvuga ni imagine ko ndimo gusenga okay ngavuga kurira bya bintu nkabisigaho nkasohoka rero ndumva ariyo nama nawe namugira hanyuma ikibazo cyanyuma nihe cyangwa ubutumwa nzi neza ko Papa Charlene ibiganiro byanjye ndabizi neza arabikurikira. Byo rwose ndabizi mu biganira kurikira ko ibyanjye birimo. Hanyuma gira ubutumwa uha uri ya mudamu we. Uhe uri yabagiye kubana fiance. Akana. Gihe wonye ari umwana. Nawe ukabagiye kuba nk'abandi se ngabagabo barabuze. Ko nagiye kumbona comment bamwe washa kabakabo barabuze koko ngo umuntu wemera ngo kubara ari umuntu ubyaye gatane ko ngiye we umva nta kibazo urukundo n'urukundo dede ngiye sinjya n'uvuga ku muntu reka mugira inama ni inzobe ni gikara aho urukundo rwashatse kujya rurahajya reka mugira inama rero wa mukobwa we usenge wongere usenge usenge gukuba inshuro zirindwi nimba ari umurokore koko nimba ari umurokore nimba asenga asenga inshuro gukuba karindwi niba asengaga gatatu asenga ubwo makumyabiri nimba niba yasengaga icumi asenga inshuro mirongo irindwi kugira ngo noneho byumvikane kuko arimo aranezerwa ubu ngubu ari mu byishimo nta nubwo wamubwira ikiri imbere ngo akibonesha amaso ariko nkuko namubwiye kare ikiri imbere hari azakibona amaze kubyara hanyuma akanyuma papa Charlene ko avuze ati ni kirayo urumva azabyakira ate binamuhusu ibintu byose umuntu akorera mu bwihisho bijya hagaragara kwa mwisikira ya kubera izi voice ariko uratekereza aho kugiye uje wumva aho ushobora gukundana n'umuntu waryamo umuntu akaza akakubwira ngo witeguye kuba umugore w'uyu mugabo ari mu nzozi ibyo bintu urabitekereza ukaba wamenyanye n'umuntu direct ugahita ubona inzozi akakubwira ngo vayo vuba vuba vaho hantu ntago waba umugore w'uyu mugabo urimo urabitekereza none se tumwitike aba diaspora nyine bihangane bamwe muri bo bajye bashishoza papa Charlene yatweretse nimba atereta uyu agatereta n'uyu akagira ibiki yangiza akajya hari akatwereka ibindi none se tumwitike umugabo wese udafata inshingano zo kurera
abana yabyaba afite abandi bana rera mama dahira abafite abandi bantu rera kandi atabyara cyase kuba skarera kwa mu diaspora reraga nabandi bose buse tuzi abo yareraga uyu nu watobo yaravuga hari nabandi bacetse batavuga ya se kandi ari yizi n'umutima we narakara kuko navuze ko ari kiraya umutima wawe urabizi Boze sibyo. Kadisosi umumama ratsekeje. Baje bihagana. Yaramubwiye ikintu ndavuga ngo yisubiremo. Narakara ko namwisikira aya nabwo yisubiremo. Ambwira icyo akuyemo. Sha. Muratsekeje Dede. Ibyo byari bitekerezo bya Dede. Navuga ngo ngiye nta ruhande mba ndiho. Ubushize haza uvuga mama Charlene we ukabyumva akamuha inama nkawe. N'uyu munsi haje uri ku ruhande rwa mama Charlene nyine we nawe anenga imicimwe cyangwa se Charlene muri nyuma y'abonye bya papa Charlene navuga ngo n'uburenganzira bw'umutumirwa apfa kuba ntawe yatutse nubwo yise umugabo abandikiraya ariko nta kundi naba barana bazakinyita naba azazana ibimenyetso sha eh azabizana asanga nawe uri kiraya bitwaye ikize ukaba uri kwitanda ibiraya azakizane do yenda cyarurimo Kuraje rero niyo ntwaro y'ubuzima Dede ndagushimiye cyane Imana iguhe umugisha kandi ukomeze utange ibitekerezo byiza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi cyangwa se ku isi hose navuga cyane sosiyete ya Rwanda niyo turimo ikomeze ifata inshingano ababyeyi barere abana bakurire mu muryango hari urukundo nyine bizagabanya no gutandukana kw'ababyeyi cyangwa se bizagabanya n'ibintu tubona abana bato bakora abana benshi bari guko kwishora mu bintu byinshi bitandukanye kubera ababyeyi kubera ibintu dukora kubera abo tubyaye ibyo tubaha tumaze kubabyara hari ibyo tuvuga ngo umwana ngo kuranga kubera ibiki n'ibiki ngo yananiranye umwana yarananiye nibyo ariko wakoze iki urakoze cyane na urakoze Wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayihakazi kakwinjiriza wigaramiye Iyo ni Swatas Ku masezerano ashobora kugera ku myaka itatu amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi ukagaruza yo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60% Tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine Dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda wa statistique ugana hahuze gereza nkuru ya Kigali ku mbuga zacu at Swatas no kuri 0787024513 Tatu. Swatas in your services. Gasaro TV.